Abakobwa basigaye barigize ibintu ntazi, ngo ntawe uzataha adatanze avance. Abakobwa bubaha Imana, abakobwa bubaha Imana. Ubundi umuhungu ugukundira ko musambana ntabwo aba ari umugabo wawe, ntabwo aba umuntu ukwifuza ko muzaba umugore. Kandi reka mbabwire, niyo mpamvu usanga kubera kubana n'umugabo cyane ari fiancé wawe aruha akaba nk'umugabo. Iyo ugeze mu rugo nta gashuzana, nta gashya, yarakumenyereye. Cyumweru kimwe murarya brusheti, bwataha ajye gushakira ahandi hashoboka hatazi. Abakobwa bubaha Imana ni itegeko. Iryo tegeko ryazanywe n'abadayimoni, ryavuye ngo umukobwa wese ngo ni itegeko ko ashakwa ngo yarasambanye. Byavuye barebeka bashatswe ari amasugi. Ako se wabishobora gututubaha Imana? Utubaha Imana ntacyo utakora.